natuje imbere yawe turabaramukije inshuti za gusengarwa bari ku migabane itandukanye y'isi abadukurikiye bari mu Burigi abadukurikiye bari muri Canada abadukurikiye bari muri Amerika abadukurikiye bari mu Faransa inshuti zacu abari mu Busuwisi abari ku mugabane wa Afurika ndetse abari mu gihugu cyacu hano mu Rwanda namwe turabashuje mu izina rya Yesu uyu munsi ni umunsi udasanzwe Imana iduteye iteka hano yatwishimye cyane turi kumwe n'umuntu kwasa uyu muntu twari twarabuze hari ukuntu abantu b'Imana bajya basenga Imana ikaba amasezerano ikagira ibintu ivuga ko izakora ikavuga ko abantu bazura indege bakaguruka bakagenda mabrita twarasize Imana ikagira ngo uzagenda ngo Imana izakugendesha amahanga ngo nzagenda mu ndege nkugenda muri taxi ngo uzagenda mu ndege ngo nkugenda muri taxi inshuti za gusengarwa ni ukuri hari igihe tujya tuvuga ibintu abantu ntibabyumve neza ariko ubu turi kumwe n'umubyeyi ugiye kutuganiriza hano kuri gusengarwa sinzi afite ibintu byinshi icyo nzi cyo ni uko agiye kutugaburira tukarya tukishima tukagubwa neza twamusuye hano mu rugo hano rwose i Kigali twamusuye ni inshuti zacu mabetera ntabwo ndiba mvuga amazina yawe uraza kuyavuga uraza kuyavuga wakibwira abadukurikiye hano kuri gusengarwa abadukurikiye kuri gusengarwa ndabaramukije mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera abari mu Rwanda abari South Africa abari Canada Australia Ubushinwa abanyarwanda bari mu bihugu byinshi cyane rero gusengarwa yanyakiriye nanjye mbifurije ikaze muri iki kiganiro Imana ibahe umugisha turishimye cyane mabrata turishimye cyane kandi kuba waduhaye karibu n'ubyumunezero kandi ndabona njyewe Imana ari ibintu yakoze bikomeye yarabikoze hari abantu nkumbuye bitwa abandi babana nabuze ndiba babaye bakuru n'umuntu ambajije abantu ndikanga ukumbana n'abantu bameze nk'abagabo ni barakuze ariko niwa muntu mwakundaga bitawera ari sisti yanyu mvu ndabasuze nawe ndabasuze mama nawe yagira gutya akabasuhuze ndabizi neza ndege nayigenzemo neza urugendo rwagenze neza nashyitse amahoro muranyakira ariko mufite urukundo rwinshi rwe ku by'inshuro nyinshi cyane wabonye kandi turacyafite urukundo birarenze hano wacu dufite urukundo kandi impamvu utadufite urukundo akenshi hari ukuntu umuntu Imana igihe nimuvuga akagenda azamuka gutya azamuka esikariye noneho wagira ibintu Imana ikugenda ikora ukajyavuga haleluya kujyabona ibintu Imana igenda hari ukuntu Imana yabwiye kuri ubu nzakujya imbere ngo ahantu hataringaniye baringanize ngo inzugi z'imiringa ngo zimenagure ngo kimo kabiri noneho rero ni gute se umuntu atakwishimira urumva nawe naje navuze ngo nabukere uvuga ngo uva ndanaberewe mvuze ngo ni meya navuze ngo nawe meya ndamenya turutse asize utarambura kostime cyane buri munsi ushobora kuzikura siko nawe ndiri yahinja mbabwe nari ndi kure nako siko nawe ndi mu byombo wemerewe nabi iyo ngiyo ariko wajya kumbwira ngo Imana izangira neza wajya kumbwira ngo mukozi Imana Imana ukorera izakugirira neza Imana yabikoze mu bizi yarabikoze ubona ko usigaye nanjye inshuti nafashijwe nubwo turi imbere ya kamera ariko nafashijwe pe ibintu wagiye uvuga nubwo nawe nakuyobewe nakurebye nkabaye none se ni we ese ko ubona wa muzungu cyane aya ni ibisanzwe ahari ni kirimo ngenda ihinduka ubukonje ubushyuhe ibyo bita sama winta nkubu bari mu gihe cya winta nageze hano birantunda hari ubushyuhe buteye ubwoba ariko bishimishije ku byo guhita ujya hanze ubanza kwikangamo hano kwifubika mu
mumeze neza mujye mushimira ko dufite igihugu cyiza gifite klima nziza noneho ibiryo nabuze ibyo njya n'ibyo ndeka biraryoshye byose uba wumva wangira gutyo ukabyohereza byose Mabrita turishimye cyane ubakiraga umutima w'urukundo wo gufasha abapfakazi wo gufasha impfubyi wo gufasha abakozi bimwe ese Imana iyo mpano warayikomeje bimeze bite iyo mpano yaragutse cyane iyo uri umuntu ukorera Imana ahantu hose urakomeza ugakora kandi nta hantu utasanga Imana cyangwa abantu bakeneye urukundo isi yose buri gikeneye urukundo niko rero nabikomeje muri Amerika narabikomeje abanyarwanda baraza tukabakira abazanye abana kwiga igihe cya vacance cya wenda cya 2 weeks bashobora kuza mu rugo n'ubu turacyakira abantu abapasiteri bavuye nko muri Washington baje muri state yacu bashobora kubanza kuruhukira mu rugo bakabona kugenda impamvu mvuze aho ngaho ikiganiro kitwa indamutso y'urukundo ikiganiro kitwa indamutso y'urukundo gitambuka kuri gusenga rwa hanyuma rero indamutso y'urukundo niyo mpamvu ngo uracyagira urukundo kumva mbese twarazaga ubugari ugahita ukubita ubugari hariya koze imana icyaka kitumere nabi umuntu agahita akubita ubugari yabakubita ubugari akajya ku muntu w'imana imana iguha umugisha hari abantu bakorera imana bakibwira ko bari guta hasi ariko gukorera imana no kubitsa mu ijoro mpamya neza ko uyu munsi ibyo urimo ibyo ugezeho nibyo uzagira kuko haracyari ibindi ibya bintu imana yo ngo uzareba ibyiza by'abana bawe ngo abana basiga hanze nabonye bose barakuze n'abana basa neza bimeze neza mpamya neza ko uri muri bya bindi uri mu masezerano kandi n'ibindi bizasohora hanyuma rero kigaho ndamutse gukunda ndagira ngo uganirize abantu bakurikiye gusenga rwa nimba turavuga kuri Mariya nimba turivugira ku kiganiro mu rukundo nimba none se gukomeza gufasha abantu gushyigikira abantu cyangwa se kwakira abantu warabikomeje cyangwa warabyagurugira n'umushingukira no kuvuga navuga ngo burya impano y'Imana ntabwo ari twe tunayiha uyiha irarangira ni ukuvuga ngo nari kurira indege bikarangiriraho ariko iyo ari impano y'Imana yaguhaye irakomeza igakura aha rero byarakomeje bigera naho ngira ikintu cya groupe yitwa abatoni groupe abatoni kubera kunyura mu bintu byinshi byagiye bibabaza umutima wanjye ni nabyo byatumaga ngira urukundo rwinshi kugira ngo nduhe abatarufite abatoni rero ni abantu b'abadamu bibana barera abana bonyine barera abana bonyine hariho abadivorce hariho abantu babuze abagabo mu buryo bwo kwitaba imana hari n'abandi bakobwa babyariye mu rugo ntibatwarwa n'ababateye inda kandi baranabatererana bene abo bakobwa rero usanga badafite kote bariho si abadamu si abakobwa mbese abura aho ajya iyo bahamagaye abasiribateri ntajyamo kuko afite umwana bahamagara abashakanye ntajyamo kuko ntawe bashakanye uwo muntu rero afite igikomere kitazwi n'abantu kandi akwiye kwegerwa kugira ngo ahumurizwe urabona hariho ijambo rimwe riri muri Luka Luka igice cya mbere n'umurongo wa 39 turasangamo abagore babiri abo bagore haburaga gato ngo basebe umwe yari ingumba isi yose imuzi habura gato ngo asebe undi nawe aterwa inda ngo n'umwuka wera umwuka wera utaraboneka afite fiance neza yaravuze gato ngo amutere bya bindi bita indobo indobo ni mbi cyane rero abo bantu baje guhura si wavuze ku kiganiro cyitwa indamutso y'urukundo abo bantu rero bari bagiye guseba bagize indamukanyo y'urukundo reka tuhasome mbese haravuga ngo muri Luka igice cya mbere kuva ku murongo
wa 39 tugeze ku murongo wa 45 ndumva atari mirongo myinshi haranditse ngo Maria ajya gusura Elizabeti ashima Imana muri iyo minsi Maria arahaguruka agenda yihuta ajya mu gihugu cy'urukiga mu mudugudu w'Iyudaya yinjira mu nzu ya Zakariya aramukanya na Elizabeti Maze Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya umwana simbagurika mu nda ye Elizabeti yuzuzwa umwuka wera avuga ijwi rirenga ati mu bagore bose urahirwa ha mbega ijambo ryiza n'imbuto yo mu nda yawe irahirwa mbese ibi nabikesha iki ko nyina w'umwami wanjye angendereye akunda abo bagore barerekwaga bari bafite iyerekwa ikidamutso bivuga ngo mu rukundo niho umwuka wera akorera nibyo mu rukundo niho akorera nta n'ahandi hantu akorera atakuri mu rukundo nta handi yakorera ntaho ni mu rukundo ngo mbese ibi nabikesha iki ko nyina w'umwami wanjye angendereye ijwi ry'indamutso yawe ryinjiye mu matwi yanjye umwana simbaguritswa mu nda yanjye no kwishima kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora haleluya haleluya Imana ishimwe icyubahiro ni icy'Imana Imana ni nziza cyane tukiri kuri ibi bintu rero ko nyine nicyo cyatumye nshinga groupe yitwa Abatoni irimo irakorera ku isi yose navuga ngo ni hafi ku isi yose kuko harimo ibihugu bitanu ubu dufitemo abo bantu bakeneye urukundo rwinshi hari mu gihugu cya Canada dufitemo abantu South Africa Belgique u Rwanda na Amerika na Uganda aho ngaho ndumva ariho tumaze kugira abantu rero umurimo w'Imana ni mugari Imana ni komeze bagure kandi aho bari hose turabaramukije kandi ikiganiro ndamutse y'urukundo kandi ndishimye cyane ngiye kutuganiriza kandi courage ni byiza cyane hanyuma mu abo bantu muramye ukubafasha no kubaganiriza cyangwa mugira igihe mukana bafasha cyangwa se no kubasenshi tubinyusa mu ijambo ry'Imana ariko hari nabo dufasha tumaze gufasha abantu benshi twafashije cyane cyane umudamu umwe wari ahantu Kimironko umugabo yamutanye abana babiri ntiyamenya naho agiye asigari mu nza kodesha kandi nta kazi umudamu ahora n'ibibazo cyane na twaje kubona rero umwana wabyina ahantu mu rusengero buryo kora Imana ni byiza cyane uwo mwana rero tumubonye ndamukurikirana kubera ko nanjye ninjiye mu nzu y'Imana ndi muto iyo mbonye umwana muto yarayinjiye atangiye umurimo w'Imana ni muto numva namusamura ndahamagara urahamagara ndahamagara uwo mwana biteye ndashaka kumuha kado nuko byatangiye batahubwo nyina afite ibibazo ntabwo se ko ntafite ONG ndabigenzana rero groupe Abatoni babyumva vuba baramusura bamuha icyo kurya bamuha icyo kwambara bamuha icyo kuraraho bamuha ndetse n'ikintu yatangiza icyo gukora uba ameze neza dukora imirimo y'Imana myinshi ariko idini y'ukuri tujya tubivuga njya akunda kwivuga ya mbere niyo gusura impfubyi n'abapfakazi kubaho ufite urukundo ikiranga urukundo kuba waragiye ukajya muri Amerika umuhamagaro ukawukomeza bivuze ko ibintu byawe bitari pirate kuko ubundi umuntu yagiye abagiye hari umuntu ugenda agahita avuga ati okay mwarakoze ubu Yesu yanyiciye dayimoni mwarakoze ubu ndasigaye mugende mwimenyesha ariko nimba ari ikintu kishimishije gikomeye cyane ni ukuba mwarashoboye gukomeza
Go groupe ngo yitwa ba abatoni umukira groupe yitwa abatoni byonye no guhamagarana mugasurana mugasenga mugahugurana ufite ikibazo mukamuhumuriza wari wihebye mukamuhumuriza wabana byacanze ku ishuri mukamusumika hari ukuntu isoni imbaraga zikomeye cyane ubundi hari ikintu cyitwa imirimo imirimo nta muntu yagira imirimo nta rukundo wapi ntabwo bishoboka muntu yagira imana nta rukundo wapi ntabwo bishoboka ntabwo wasura umuntu nta rukundo ntabwo bishoboka ntabwo wakora iyi gurupe ikomeye gutya imaze gufata ibihugu mingana gutya igeze muri Afurika nta mutima w'urukundo kuko habyanga byakunda ikintu cyose ukora hari imbaraga zikigenda akenshi nena abantu muri kino gihe ntibifuza kurekura byaba ari ikibazo ntabwo abantu bifuza kurekura ubusanga umuntu gitari niyanjye rwose n'utwanjye nimwe mwihamu zihangane utu tuzo ariko Imana iguha umugisha ko byibuze kumvishije abantu bakurikiye gusenga bari kudukurikira hari ukuntu iyo umuntu atanze ikiganiro nk'iki ngiki habagira ngo nawe ahuri umuhamagaro ufite n'icyo Imana yaguhamagariye ureke umuhamagaro wawe ukure mu gihe cyawe mu gihe Imana ikikuzigamye emerera umuhamagaro wawe ukure mu izina rya Yesu iyi gurupe ndayikunze cyane ugomba kuzabasura ubu dore abantu mwakoze akazi nuko ntatitiye hari ubuntu nuko ntatitiye ngo mvuge mu ndimi ariko nko muri covid ubu mwakoze akazi gakomeye mwakoze akazi emwe natambukije utu video nibutse abantu ngo ntibarye bonyine nibutse abantu ngo ntibarye bonyine narabumva bataratangira gufasha natambukije aka video ku ma WhatsApp nyamuneka niba ufite imineke ibiri kumwe mugenzi wawe ya hari ikintu rega kiba cyarabayeho uzi inzara kwiryana urya inzara iraryana hari agakosi kamwe Imana yigeze kuncishamo mara ukwezi n'iminsi 15 ntarya nywa amazi va ku bukene oya va ku bukene va kuvuga ngo ntiruka kurya ejo bundi ukwezi n'iminsi 15 utarya ntarya utigirije ubusa reka da wi ntabwo nari masengesho cyakoza byatumye nkizwa nyagukiza Imana ishimwe kuko navuyemo ndi muzima kandi Imana yarankambuye urazi guka njye nabaye ikibungo niko kavukire iyo bakamura ibitoki kabisa barabika Imana yaragira nkamura imaramo utuntu twitwa ubugugu imaramo utuntu twitwa urukundo ruke imaramo utuntu twitwa kwirebaho bene utwo tuntu kwikunda rero ngenda nkano y'amaso ngutye byatumye menya ko umuntu ababara byatumye menya ko umuntu asonza byatumye menya ko umuntu yambara ubusa rero menya ko kiriya gikapu ucyujuje ntumvidure ibindi bishyiraye bivuga ngo rero tanga nawe Imana iguye rero usanga kenshi dusaba ariko ntidutanga ibyo ni urukundo rukeye udusomeye ijambo ry'Imana tubarukeho uburyo Mariya yafashe urugendo akajya gusura Elizabeth umudamu mugenzi we mpamya neza ko ikintu cyane cyagurukije Mariya kujya gusura Elizabeth icyambe niri neza yari afite by'umwana atwite kuko umumarayika yari yaramusuye yego yarazi icyo yarazi ibanga yari yaramusuye aramubwira ngo mu bakobwa urahirwe meka yamubwiye yaramusuye aramusura yari afite amakuru ko atwite umwami atwite umukiza ndavuga ariko reka nyabuke ninde muntu najya kuganiriza ngo ujye kumubwira yumva urukundo ruraje yumva ishyaka n'urukundo biraje aravuga ati reka ngende nje kureba kandi impamvu yagendaga nawe yari afite nawe
Elisabeth nawe yari afite indi nkuru nawe yari yarategereje afite indi nkuru yabuze ubwira Elisabeth yari afite yari ku telefone ra icyo gihe na telefone zabire ntamubwire ntaki kwari uguhabwa kwari ukuyoborwa n'umwuka wera ukuyoborwa n'umwuka wera uko batika ngende Shuti za gusengarwa sengarwa ndabararikira gukurikira iki kiganiro arahaguruka batari ku ninde mu ndajya kuratira ibyiza ninde mu ndajya kuvuga nkabwira ibintu imana ibintu ibintu yankoreye ninde ndajya kubwira ko mwita umwana ninde uziko ndani ugana bivuza aho yageze Elizabeth arere rekada yariso imana yaramusobanuye ngo barahoberanye siko asomye yego niko basomye ngo barahoberanye umwana yisimbiza ngo umwana ngo yisimbiza ngo munda arava ngo nabikora he gusubwa ngo n'umwami na nyina w'umwami imana na nyina w'umwami imana bari babya ngo nahindutse nyina w'umwami umva ko imana izamure aburani ni nasomye ndategeka yarasanzwe amuzi ariko agiye mu iyereko abona undi muntu abona uwanzi si wazi ni ukuri abona uwe umwicaye imbere ni nyina w'umwami imana kandi yarasanzwe amuzi byumvire yarasanzwe amuzi ntabwo ari mariya wivuze iri jambo ahubwo yahise ajya mu iyereko Elizabeth nabikura he gusurwa na nyina w'umwami haleluya yo ikiganiro ni indamutso y'urukundo turi ku kiganiro indamutso y'urukundo iyo urebye urukundo wowe uri hajya urabona mu diaspora wowe uri mu diaspora uri umunyamerika ukaba n'umunyarwanda iyo urebye urukundo hariya ubona urukundo rumeze gute mu bantu ni ikibazo cyiza cyane burya urukundo narusanze mu bantu bose haba mu birabura haba mu bazungu ndabyibuka neza tukihagera twinjiye mu rusengero bwa mbere witwa Fast Church ahantu twicaye bwa mbere twicaranye na famiye y'abazungu hariya umuzungu niba ari famiye umugore n'umugabo agomba kuba bicaranye ntabwo batandukana pana bya bindi uvuga ngo aricara hariya ngo ngo se babonye twicaranye nta ntago biraba ariko hariya umugore n'umugabo baba bameze gutya ni nk'ipata n'urugi niba bicaranye baricaranye ubwo nyine bari kumwe so rero icyo nashaka kuvuga ni uko icyo gihe twicaye kuri famiye iruhande rwa famiye imwe ihita idukunda ako kanya ihita idukunda bavuze ngo turamukanye twararamukanyije n'uyu munsi iyo famiye turacyari kumwe bivuga ngo naho twahasanze urukundo abazungu baradukunda baradukunda ngo umve ko baradukunda ariko mu kudukunda nabo baje kudukuraho umugisha ndawukubwira nuko kuva icyo gihe rero baratwakira urumva umuntu yavuye inaha ntutwara isafuriya ntutwara ikimamiyo ntutwara amatora mbese bya bindi nawe uzi byoroko ibaze rero ko Imana yanyuze muri iyo famiye tukabibona tutaratangira akazi tutaramara twari tumaze amezi atatu tutarabona ibintu byose byuzuye iyo Fast Church yadukodeshereje inzu amezi atandatu bivuye ku rukundo bivuga ngo gira neza ineza uzayisanga he imbere nturi indege abazungu ntabazi ntaho banze ndetse akenshi bavuga ko abanyafurika tugira imico mibi batanatwizera ariko kubwo urukundo rw'Imana kubwo uko nanjye nagiye mvuga ngo nanjye nacumbikiye abantu rero nanjye Imana nasanze yantanzeyo iranyakira impa byose ndibuka ko n'imodoka ya mbere twatunze nayo twayihawe n'itorero ryatwakiriye rero urukundo rurahari hari abanyarwanda bahita bakwakira ndetse urukundo rurahari uti gute ushobora kugira anniversaire cyangwa se wagize fete runaka hariya kubera ko nta bakozi tugira iyo nagutumiye
urambwira uti wenda ndateka umuceri na uriya nawe akavuga ati wenda ndateka inyama undi akavuga ati wenda ngiye bashyira hamwe none mu meza ugasanga yuzuye buri kimwe cyose ntabwo rero wavuga ngo ndazi wawe hanyuma uteke byose ngiye winzi nicare ni ahubwo namwe muzabitangira namwe muzabitangira nuko ibyo ni byiza ni byiza urabona nkubwo mu gihe cyakora nibyo biranahinda eh rero umuntu ashobora kuvuga ati mfite ubukwe abantu ni 20 abo 20 buri muntu wese akagira icyazana kwa bukwe ntabwo buvunana nta mpamvu yo kuvuga ngo ntibantwerereye oya watetse inyama nkateka ifiriti uri agateka umuceri undagakora keke ubukwe ntibubaye ni sera amafaranga ni intebe zo kwicara urukundo ni rwiza nta n'icyarusimbura nta kintu cyasimbura urukundo nimba ari ibintu kandi icyo maze kubonaho icyo ndimo nkwigiraho njyukuzi ndi mutoya kuko nkuzi guhera mfite imyaka 17 17 ndakuzi hariya mu rukiri cumi n'irindwi ndakuzi uburyo wafashaga abantu ujya abantu bazaga mu gipangu wakwafasha uburyo wagaburiraga abantu uburyo abantu abakozi cyane cyane abakozi b'imana umuntu wese iyo yabaga yashomereye yakubiswe amerewe nabi ari kumva ku ikofi nakunameze wapfa kubaho ko hari mu maberetera ugahita winyabyayo ugahita uvuga ngo kaninyabyo gusa kuko ningirayo niharabuka imana imana iraza kumukoresha hari n'igihe umuntu yabugiwe hari n'igihe umuntu yazaga yanaburaye iyo hari n'igihe umuntu yazaga yaburaye hari n'igihe umuntu yazaga ameze nabi cyane ariko hariho ibintu abantu batajya bamenya umugisha umuntu asabirwa arawuhabwa yego ni ukuri ngo aho muzagera hose bakabakira umugisha umuntu asabirwa uremera ko umugisha abakozi imana bajya bagusabira umugisha umuntu asabirwa arawuhabwa mpamya neza ko ukuntu twagiye tuza tukajya dususumira kandi umwana wari umwana mutoni narakuyobewe umuntu w'umugabo mukuru ifura yanjye imaze kugira 12 iruzuye mukuru cyane koko ufite umuhoro mwiza cyane muremure ujya hejuru itangaza umuhungu ego ufite abana bane ego ese burya umugabo warashatse nk'ejo bundi ariko ntumusaza ntumusaza ubu narakuze ega buriya iyo umuntu agiye namenya ko igihe kiri kwiruka ariko igihe kiri kwiruka nshuti ntimudukurikiye turi ku kiganiro indamutso y'urukundo nugira urukundo uzasarura ariko nutagira urukundo ntuzasarura ntabwo umuntu adafite urukundo yasarura utabye ntabwo wasarura ikintu gikenewe ku isi ni urukundo umuntu adafite umutima w'urukundo nta kintu yasarura na hano mu rwanda urukundo ruracyahari ruracyahari hari abantu bagifite umutima w'urukundo hari umuntu ugwamaga ati waramutse hari umuntu ugwamaga ati yo uraho rwose hari umuntu uzaga ati yo nkugize umuhungu wanjye mana we rwose nkugize umuhungu wanjye rwose ntabwo nawe kutuza mama wanjye rwose mama wanjye hari mama wanjye imana yamanye hano rwose unsengera ungira inama musa kandi mama wanjye imana yamaye musa simuvuga imana ijya imukoresha iby'ubutware nk'uko nyine imana imukoresha urukundo hari umuntu avuga ngo urukundo rwihanganira byose rireba ikibi ku muntu reba uburyo wageze hariya imana ikagushyigikira abantu bagahumurirwa n'umuntu ufite umutima w'urukundo kubera ikintu imana yavuganye nawe kubera umutima w'urukundo wagiye ugira wagena hariya abantu bakakwishimira abantu bakagushyigikira kugeza aho imana iguhindura amateka urakuntu gusa imana agirwa ngo uzabyibuha ngo uzatere imbere ngo uzafashe abantu bari imana ivuga umuntu agatatu saba reka nicekere igendere ariko uyu munsi ndabona agacu hari icyo yakoze ubona ikintu hari ikintu urumva hatari ibintu byo kuzashima imana keretse nanditse igitabo
ushyiritse nanditse igitabo nukuri sinabivuga gute hari akantu kamwe kera kigeze kunsitsa umuntu yigeze kuvuga ngo ingorofani yahindutse indege n'indirimbo n'indirimbo umuhanzi wahimye ngo ingorofani yahindutse indege bivuga ngo ashe ko yaracungaga ingorofani nyuma akurira nyuma akurira indege nanjye rero Imana yigeze kumbwira ngo nzagira konti y'amadolari konti y'amadolari ndimo kugura karoti z'ijana ku gataro tamukirisi ubwo ntibushaka icyayi wavuze nka kigo icyayi ndetse nakiburaga ntibushaka icyayi wavuze nka kigo nta nubwo nari namuhamagaye rwose dore ko abantu ngo bahamagara ngo abantu babaha ntabwo nari namuhamagaye hari ubwo najya kubona nkabona umuntu arakomanze nkamwakira nk'umukozi w'imana arambwira ati imana ikuntumyeho arambwira aza kugera rero kuko imana yavuze ko nzatunga konti y'amadolari tamukirisi ko nta kibazo ndabyakiriye ndabona nintagira kwizera nzayabura noneho ikitangaza cyabaye mfite umushuti wabaga muri Washington muri Amerika aza kunyohereza amadolari ijana ndabona ngo ngiye kuyafunguza mo konti uragenda usohoza ubuhanuzi noneho ubwo Imana yavuze ko nzatunga konti y'amadolari nkababonye amadolari ijana reka mfunguze konti y'amadolari ndabanyigize Imana yanyuze sinzi nako kabazo kaje mpita nyakoresha ararangira rwose konti y'amadolari Imana imbwiriye ariko ntabwo nza ntabwo ari nonaha uzagira konti ni nzagihe nyine ni kere hariho rero igihe tubyumva nabi tukagira ngo ni uwo munsi kandi nanone tugashaka gucira Imana inzira nkicirwa inzira bisaba ko utegereza ugasenga nta kindi dore ko tuzi kwishyuza nk'abayigurisha siko tuyishyuza nk'abayigurisha ubwo rero nabonye iyo neza y'Imana mbona ibyivuze nshima Imana yo mu ijuru rero yarabikoze turi kuvuga ukuntu hari aho Imana yamvanye n'aho yangejeje nakoze umwuga w'ubudozi hano muri 19 hano kuri Sheri ya Sonat TV imyaka myinshi ariko mu by'ukuri atari byo Imana yamvuzeho ariko Mana kamuzamura icyubahiro ntabwo guca bugufi bivuga ko Imana itakuzamura Imana imbwira ngo nzagenda mu ndege nk'ugenda muri taxi naribazaga se nanjye nzaba umudipolomate nkajya nkunda no kwijyana kwakira ntahari wenda nzaba umudipolomate ariko ubu ngubu tuvugana ntabwo nabara umubare w'indege maze kugendamo ntabwo nawubara n'ibihugu maze state maze kugendamo muri Amerika ntabwo nazibara kandi wari umutayeri yego burya mvuga nari umutayeri ariko ntimugasuzugure umuntu usenga Imana n'uyu munsi wa none numva bitankoze isoni numva bitankoze isoni icyankoze isoni ni ukuva mu gakiza ariko kuvuga uwo nari ndiwe Imana ikabihindura nkaba uwo ndi w'ubu ngubu numva bitankoze isoni icyankoze isoni ni ukuva mu gakiza icyo nashishikariza abantu bareba ETV gusengarwa ni uko bakwikomeza ku Mana bakagira urukundo bagakundana kandi bakizera ibyo Imana yababwiye nta kindi nabifuriza ko nta Imana ikavana umuntu nta naho itamugeza Imana yangiriye neza cyane mu buryo ntavuga neza cyane bamushima nshuti mukurikiye gusengarwa hari umuntu wavuze ngo ahari kurira kwarara umuntu n'injoro bwacya mu gitondo impundu zikavuga ejo narabwiye ngo ninde ukuzi ndabwira ngo hariho ukuzi ni Imana n'umwana umwuka we Imana isanga umuntu ari kunyonga imashini ikamubwira ngo uzajya ugenda nk'ugenda nyabugogo genda mu ndege nk'ugenda nyabugogo umuntu agakora imibare y'amashuri ukabona ntibiri kuvamo ugakora imibare y'imiryango ukabona ntibiri kuvamo ugakora imibare y'amatike ukabona ntibiri kuvamo ugakora imibare yo kubaho ukabona ntibiri kuvamo ariko nta jambo na rimwe ndagira ngo tubwire umuntu dukurikiye
abakurikiye gusenga rwa ntiwiheme muri kino kiganiro turimo nta harijambo avuze kuko nta soni bimutera kuvuga Kristo nanjye nta soni bijya binera ko naheye imbwa naheye imbwa enye nta soni bijya binera ko naheye imbwa enye imbwa enye hano sinatibe ntibijya binera isoni ko naheye imbwa enye hakunda umugabo ufite urugo rwiza ninjye muyobozi wa gusenga rwa ndi umugabo Imana yagiriye neza naheye imbwa enye imbwa enye hari n'igihe bamenye aho amazi y'ibyombo yaraye hano hepfo sinatibe ndibuka hari umunsi bamenye amazi y'ibyombo yaraye numva ijwi rirambwiye ngo wera mwana wanjye ubu butayirimo uyu munsi nzaguhindurira amateka umuntu wese azajya kureba avuga ngo uriya muntu Imana yamuhindura amateka urashotoye ubundi hari ukuntu ugira ubuhamya noneho ukabura ahantu buvugira ukabura umuntu wagushotora ubundi hari abantu bavuze ngo imbabare ziramenyana indushyi ziramenyana hari ukuntu umuntu ubura n'umuntu akajomba ahantu ukumva arakujombye ukumva arakuzamuye ubu buhamya se nari nabwo ariko burasohotse naheye imbwa enye nkoza ibyombo nkacana imbabura nkakoropa nkarariza mu gitondo nkajya guhehera imbwa enye nkajya kuzigura inyama nkazitekera njyewe nkarya ibitoki bibiri kandi ari umuhanuzi hanyuma ariko nari mfite nza nk'uko umaze kuvuga ariko nari mfite nza y'imana nari mfite nza ivuga ngo nzaguhindura amateka ngo nari si nzakuzamura nari mfite nza y'imana namwe ngo nzakuzamura nzakwicazanye n'abakomeye nzaguha akazi k'abantu bize ubu nagezeho nkora akazi k'abantu bize mbana imodoka y'akazi kanjye n'imodoka y'akazi ubu nagezeho njya muri misiyo mva mu gihugu cya abatayeri rero ntabwo nabavugaho byinshi cyane kuko nababayemo kandi ndabazi ariko ni umwuga mwiza wo guhuza n'abantu benshi rero iyo uhaye agaciro ubuzima bwawe ugaha n'agaciro umuntu ukugana ugira aho ugera utisuzuguye ngo usuzugure n'ukugana kuko hari igihe areba umuntu akamubarira atuye nta mafaranga mfite akamusuzugura ariko mu by'ukuri ntaba azi icyo afite rero ni ukwakira umuntu wese kandi ukubahiriza gahunda ubundi Imana ubundi bakiga gusevinga ntibangize kubera kubona udufaranga tuza gutya nabo badusohora gutya ariko inama nabagira ni ugusevinga bakagana za banki bakagira amakonti kuko niyo atuma batera imbere cyane ubwo rero ngeze ku babyeyi bibana ahangaha rero ho ndahatinda cyane kuko ni abantu nkunda nanjye byaranshyikiye kandi ntabwo byanshyikiye kubw'uko nakoze ibyaha nta nubwo byanshyikiye kubw'uko wenda ari igihano oya ahubwo byanshyikiye kugira ngo nzafashe n'abandi kubera ko nitujya mu ijoro ntawe uzavuga ngo ugiye warandenganyije ngo niyo mpamvu nirwaniriye nkora ibi oya ahubwo wa wundi wundi we ko yabishoboye turi hano rero kugira ngo tube inyigisho ku bandi kandi bazagira aho bagera ababyeyi bibana rero ikintu nababwira ni impano nziza Imana yaduhaye kuba ababyeyi hari ijambo riba muri Yesaya rivuga ngo ni njye utuma batwita nkatuma babyara iyo mana ituma utwita igatuma ubyara bariyo ureba ikurerere twe guhanga amaso kubo twabyaranye nabo gusa kandi wenda baradutaye cyangwa se baragutaye cyangwa se baraguhemukiye bariya ni bariya nyine kuko na Yesu yagambaniwe na Yuda babana ntabwo rero Yuda yari kugira yari hafi ya Yesu ariko bimubyarira guhemuka ubwo rero navuga ngo aba babyeyi bibana
nibasenge bakizwe neza ubundi navuga ngo assurance yabo iri muri Yesu iri muri Yesu njye numva ibiganiro byinshi by'abadamu bibana ngo njye umugabo ntiyangaburiraga njye umugabo ntiyanyambikaga ariko mu byukuri yusengura umubyeyi uravuga ngo ndu umufasha ntabwo ndu umuryi ntabwo ndi mu consommateur abari kumvuga oya aho twebwe turabafasha n'uvuga ngo rero nubwo yabyanga ubikora neza ukamuhendahenda ukagira icyo ukora ukamufasha nubwo yakwinangira umutima hari ukuntu Imana ibigenza ukaba umufasha mwiza rero ababyeyi bibana nibegera abana babo babatoza inzira yo gusenga babatoza umuco mwiza w'igihugu cyacu cy'u Rwanda dutoza ahasigaye nabo batera imbere Imana isabana nabo erega burya ntago ntagabaga bari byose haraho mugarukira ariko Imana ninde ni byose kumeze gute kuyifite utapata Yesu utapata byote utapata Yesu utapata byote nukuvuga ngo ufite Yesu ufite byose ya rero usanga umuntu yisuzugura ngo ubwo nta mugabo ngo ngiye gusabiriza ubwo nta mugabo ngiye gusha no umugabo turamufite ni Yesu ni se w'impfubyi ni umugabo w'abapfakazi ngo yewe urushyuremerewe ni munse munsange ndabatsabara rero jewe ntabwo rwose nakwemera n'umuntu ko yasuzugura umudamu ngo aribana kuko abadamu bari mu bwenge bwinshi uzasanga umudamu wibana ari ufite abana biga neza ari ufite abana bafite uburere bwiza kandi bavuga ko yibana ariko ufite urugo ugasanga umugabo aramwe umwana yananena ngo ni umugore kandi nawe arahari ariko umwana yananena ngo ni umugore nese abaye umugore gute kandi mwana mubyaranye cyangwa ugasanga umugabo ngo ntago yagira icyo akorera abantu abana ni abacu twese sibyo rero kuba umudamu yibana ntago bivuga yuko isishize ntago isibishize ahubwo ubwonko bwacu hari igihe tugicaza hasi ngo naragowe ubwo nta mugabo ndagowe ubwo ntafite ibiki n'ibiki nabandi bakabahanga amaso ati tugiye kureba ukuntu bizamera tugiye kureba ukuntu bizamera ukabona abantu oya be kwitinya biyumvemo imbaraga bumve ko Yesu ahari bumve ko dufite igihugu cyiza kikwemerera gukora akuze igihugu cyemerera umugore keruzi ko nta mugore wafite ijambo rero nubwo mvuze ku bagore bibana hari n'abandi bari mu ngo bameze nk'aho bibana barahari mu kinyarwanda bajya bavuga ngo kwikoca kandi bafite abo bitirirwa abo bantu Imana ibagirire neza n'ukuri hari abantu bashavuye mu ngo ariko bene da turabakunda nawe n'ukuri kose umuntu ugasanga yashavuriye mu rugo umugabo arinjira ariko namwe mugerageze mukuri ibiterane by'abagabo cyangwa se mugira ibiganiro n'abagabo n'ukuri buzura urukundo nirwo twavuze indamutso y'urukundo ariko ibaze nawe iyo winjiye uko ukundwa kwakirizaga cyane wowe winjiye ukavuga uti sheri wiriwe ibyo ntibihagije bigutwaye iki nta mafaranga wishyuye gusuhuza umugore wawe warambagije nahoze mvuga kare ariko niba umuntu adashaka kubaka kuki ajya kurambagiza yabyihore mana ngumubisha hari umugabo twaganiriye ndambwira nti ubushakashatsi nakoze ku badamu ntabwo umudamu anezezwa n'ikintu kinini ufite amafaranga igihumbi ukavuga ati shere tugende dusangire agafanta tuganire uwo mwanya umuhaye wari uzi ko umunyura cyane umwanya umuhaye mukagenda mukicarana nawe kene abantu benshi bafite ibikomere gice kibazo Imana niwa utari wagenda wenda tuzagusura tuganire ku kiganiro cyitwa umuryango uberewe ni gute umuntu yakuba ku muryango uberewe aho ngaho niho tujya tuvuga ku bijyanye n'ingo kuko kugira ngo urugo ruberwe ntabwo ari amabubu n'iki ni amahoro ari mu rugo niyandamutso y'urukundo
n'ubundi ukagenda byuzuzanya hanyuma ugasanga umuntu araberewe afite amahoro arishimye ariko abenshi umuntu bamwe bara mu cyumba cyawe undi akaba mu cyumba cye abandi ni ibibazo ariko Imana izagenda idukoresha ubutwari ndamusubira urukundo ikiganiro musubira urukundo ni ukuri tuzagaruka n'utawagenda tuzagaruka rwose wongere utuganirize ku ndamutso y'urukundo nshuti abari bakurikiye gusenga rwa n'ubundi ndaza kusabama bereta adusengere ashinganisha abamama ni ukuri nanjye ndaza gusenga umwatura w'umugisha ndetse n'abandi bantu ndetse na ya gurupe yawe ariko ubanza usenga isengesho ndumva umwuka w'imana mwate gusenga data mu izina rya yesu kirisito w'i nazareti mwanya nkuyu turagushimye gushimiye ko waturenze imyaka yose gushimiye ko waturindiye mu bihugu bitandukanye gushimiye ko waduhaye agakiza ku buntu gushimiye kandi ku bw'iyi cano gusenga rwa mana ukomeze ubagurubaho umugisha nsengeye ingo nsengeye abantu badafite indamukanyo y'urukundo kugira ngo twuzuze urukundo kuko byose bizashira ariko urukundo ntiruzashira ufashe abamama bibana ufashe abantu b'abatayeri ufashe igihugu cyacu ufashe abasiribateri bazamenye kurambagiza bazagira ingo nziza ufashe abantu bababariye ufashe abantu bababariye ubuzuze urukundo utwuzuze urukundo uwiteka nyiringabo turi imbere y'amaso yawe kugira ngo utugirire neza kugira ngo wongere utuvomerere kugira ngo wongere utwuhirire utwuzuze urukundo natwe turwuzuze mu bandi ndagushimiye ku bw'uyu mwanya mu izina rya yesu kirisito w'i nazareti amen mana tugushimiye imbaraga zawe wacavuye imbere yawe nanjye nzi nongera tugushimiye kubabanye nawe tugushimiye ubutwari wagiye umukoresha tugushimiye ko wa mutima w'urukundo wa muri ya myaka cya gihe turi abasore tumugana umutayeri agafata igihumbi yagikoreye akakiduhaye tugushimiye ko hari ibintu byinshi by'umukoresha kandi tugushimiye ko dusanze wa mutima w'urukundo yari afite muri kiriya gihe waramwaguye wajya mpamvu uzamwagura ibyo ndabigushimiye nushimwe ntuhabwe icyubahiro tugushimiye kuri Imana ifite imbaraga unyemere Kristo ushyigikire iyi gurupe yabo uyiterize intambwe ubatere inkunga imbaraga z'umusaraba zikomeze zibagote komeza bera Imana muri byose mwami tugushimiye umugambi wawe mwiza tugushimiye ineza yawe tugushimiye abari badukurikiye reka buri muntu wese wari ukurikiye gusenga rwa akazumva iki kiganiro uwacyumvishije uzacyumva wese mwami kizamwubake kandi buri muntu wese azahemburwe n'iki kiganiro azahemburwe n'amagambo meza mwami w'abami harimo ubuhamya harimo ibyo kurya byinshi turasize ngo buri muntu wese uzumva iki kiganiro akumva ubuhamya akumva ijambo ryawe akumva imuguro akumva inama ahemburwe kandi afashwe nawe urakoze Uwiteka wabanye natwe turagushimye fasha buri muntu wese kandi tugushimye uko mwami kuva dutangiye kugeza dushoboza wabanye natwe muri byose urakoze mwe kubikoze mu izina rya Yesu wa Nazareti amen hanyuma mama wacu abantu badukurikiye hajya utubwiye ko witwa nde ndetse ntabwo nifuze nitwa Murebwayire Placide mana ibamugisha inshuti mwari mudukurikiye mama kuke gusenga rwa turavuze ngo ikiganiro nakagaruka bye bye